Haleluya. Isashimwe. Turanezerewe kubw'uyu mugoroba. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Dufite Imana igira gahunda kandi idukunda, idufitiye umugambi utangaje. Ni amahirwe yacu kubimenya. Imana ihabwa icyubahiro. Abaririmbyi babanje bakoze, baririmbanye imbaraga nyinshi, baririmbye babyitayeho. Nari nkumbuye gukomeza gutega amatwi indirimbo baririmbaga. Ikorari Imana ibaha umugisha. Abayoboye gahunda Uwiteka bahire, nkuko babyiyemeje ijuru ryabashoboje ku isaha ya 9 baba batangiye kandi batangira neza. Imana ibaha umugisha. Ndibuka ikigwa cy'ingenzi tugiye kwigana mu uyu mugoroba. Reka mbanze mpere ku buhamya. Nagize amahirwe mvuge yo kuvukira mu muryango w'ababyeyi bombi. Nyamara kandi hari ikintu ngiye kubabwira namenye nyuma ntarinzi. Ntabwo nigeze mvukira mu muryango usabiriza cyangwa se ukennye cyane. Ntabwo nzi impamvu, ariko nshaka nanayimenya nayo. Ariko hari impamvu mbizamuye. Hari igihe imiryango imwe ikena indi gakira kubera impamvu zitandukanye, ndetse narabyize ndabimenya yuko Imana idashobora kwemera ko abantu bose baba bakire. Yemera ko abakene baboneka kugira ngo igerageze imitima y'abakire n'uburyo bita kuri bagenzi babo. Ntabwo itegeko tegeko rya kabiri mu mategeko asumba andi ntiryashoboka hatabonetseho abantu bafite ibyo babura ngo bagenzi babo babiteho. Imana idutoze kugirira neza abandi. Ntabwo byakunda, kimwe nuko abantu bose batakena ngo bikunde. Ahari ibindi mu mvuga, abafite igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi bazabyiboneramo yuko ni umugambi w'Imana ko ayo matsinda aboneka mu bantu kandi azanahoraho. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo abakene mugenza gute? Ahari iryo naryo muzaryumva. Hari rero umuryango wakundaga kuza iwacu, wari ufite abana bakennye, nibyo nawo wari ukennye, maze mu bwibone twavukanye mu bwirasi budasanzwe, maze uwo muryango abana babo bajyaga bawuzamo. Nareba ukuntu nta n'utuvuta two kwisiga bafite, aho kugira umutima wo kuba nabwira iwacu ngo ariko abantu mwabafashije, ahubwo nkagira umutima w'urwango uvuga ngo aba bantu simbashaka hehe, simbashaka hano. Nabo barahakundaga kubera ko bahaboneraga ibyo kugenza gute, ibyo kurya. kandi nawe aho waronkeye ntabwo wagenza ute, ntabwo wahava. Maze rero bigera ubwo nsigana n'ababyeyi. Umubyeyi wanjye amubwira ngo mama, aba bana bo mu batindi simbashaka ahangaha. Nawe akambwira tunshakira iki ku bana ko atari wowe baje kureba. Numvise atazabyumva neza, naho abaciye atabizi. Barazaga baje no kunsuhuza banezerewe, nkabima ikiganza, nkabarakarira, nkabibereka mu isura ko ntagenza gute, ntahabashaka. Nyina wabo yaranyitegereje, ijisho ry'umuntu mukuru riramuha, arataha abwira abana bati bana banjye ntimuzasubira iwabo, uriya muhungu ni mubi, abareba ijisho ribi mbona yazabahemukira. Uhereye ubwo ntibagarutse. Harya reka njye mbyivugira kuko abantu benshi babaho mu bwirasi nk'ubwo navukanye, bakumva ko kuba bavuka ahantu hakomeye mu miryango ikize bafite impamvu zo kwica ku bandi no kubavuga uko babonye, ngo ntibagendana nabo, kwiyoroshya bikanga, ubwibone nk'ubwo bwose bukagwira. Nshuti zanjye, ibi nzajya mbivuga kubera ko mbishimira Imana. Niba hari amakoni menshi shitani yamaze kwandika mu bwenge bw'abantu, n'ibyo bibamo byo kumva ko wagendana n'abantu gusa bari ku rwego rwawe, ngo abakeneye umutima w'impuhwe ntawo, barahacitse. Maze ngiye kubabwira ukuntu byahindutse igihe nihanaga. Umunsi umwe ndi ku ruhimbi ndi kubwiriza, nateguye icyigisho nk'icyo tugiye kwiga mu uyu mugoroba, cyerekeye
byerekeranye n'urukundo rw'Imana, maze igihe nari ndimo mwigisha mu iteraniro harimo b'abana baje mu rusengero, mu gihe nigisha iby'urukundo rw'Imana umwuka wera aransanga mpagaze ku ruhimbi ati yo urabwiriza ibiki aba bana ko bacitse iwanyu ku bwawe? Byarabimbwiye ndabyumva, nta wundi wabyumvise, iryo jwi ninjye ubwanjye waryumvise. Maze ndavuga nti Mana umbabarire, narahemutse kandi ndakemura icyo ngomba gukemura. Igihe nasozaga amateraniro nihutiye kubashaka, ndababwira ntumva nimutahe tutavuganye. Kandi si n'icyo gusa, Imana yaramfashije, maze ndababwira nti ndabakeneye, ndashaka kuza kubasura mu rugo. Igihe nabahaga ubwo butumire naje kujya iwabo njya gusaba imbabazi. Ntaratangira kubivuga, nyina wabo yagaruye ibintu byari bimaze imyaka 7, abari wongera kubirondora ibyo nakavuza bivuga nk'uko nanjye nari bugenze nti atuzi n'ibindi. Aba bana bacitse iwanyu ku bwawe, none ubwo wizanyuje gusaba imbabazi, menye neza ko Imana yakubabariye kandi nanjye ndakubabariye. Benshi babayeho bafite ibintu bahambiriye badashaka kuzareka, bimaze imyaka 10, bimaze 7 nk'iyanjye, bimaze 5 barengejeho, bituma akanwa kabo karazibwe, adashobora kuza mu iteraniro ngo agire ikintu kizima avuga abohotse, kubera ko azi ko iryo teraniro ririmo umuntu barebana y'ingwe cyangwa bafitanye utuntu n'utundi tuziritse. Nimwumva ndimo nivugira gutya, mbivuga kuko numva umutima wanjye ijuru ryawubohoye, kandi mbaho mpora ndwana no kubana n'abantu bose amahoro mu rwanjye ruhande. Si itegeko ko abandi banyitwaraho neza, ariko njye mfite itegeko rimbwira ko ngomba kwitwara neza ku bandi. Uzashaka umemukira ibyo azirwaneho, nzi ko nanjye nzibarizwa. Mpora nanjye ndwana no guhunga ibyo nasezeranye ngo mbishyire mu ngiro, bive mu nzira, ne kujya nsezerana ibintu ntazasohoza. Benshi babayeho gutyo, kandi baraho baririmba ngo bazajya hehe? Bazajya mu ijuru, bafite ibintu bihambiriye bimaze imyaka myinshi. Reka mbiniraho ndashimira Yesu wangendereye mu gihe kidasanzwe. Icyakora Bibiliya iravuga ngo abantu bose Imana ishaka ko baba ingenzi mu murimo wayo, ibahishurira inenge zabo n'amakosa yabo, ikabaha amahirwe yo kwikosora ngo maze ibone kubagira ibikoresho byayo. Ibyo muzabisoma gutyo. Reka nigarukire ku kigwa cy'umugoroba, kiratubwira ngo urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana niyo ngingo y'ingenzi. Erega nta kindi muzanyumvana mu kanwa keretse Yesu namenye, kubera yuko Yesu waje mu kanwa kanjye yasimbuye imipira nafanaga, asimbura amafilimi narebaga, asimbura ibitorero by'amagambo abantu bakunda kwiberamo, yaje kubihanagura. Ijambo rye rirandyohera, ryasimbuye ibinezeza nabagamo, imikino yo kwiruka nabagamo, igatuma nirwa nirase ngo abantu nabasize. Maze nzababwire Yesu ndamushimira. Izi nyandiko mubona mpora ngendana, izi mfite aha niyo maduka yanjye, nizo mbaraga zanjye. Aha niho mbonera Yesu. Kandi inshuti zanjye, Yesu aravuga ngo amagambo mbabwira niyo mwuka, ni nayo bugingo. Aya magambo ro nanjye nabonyemo imbaraga. Ikigwa cy'umugoroba kiratubwira ngo urukundo rw'ikira, rwa rukundo rwisiga ubusa, rwa rukundo rutishimira ikibi ku bandi, rwa rukundo rutihimbaza, rwa rukundo rwicisha bugufi, rwa rukundo rutarobanura ku butoni, rwa rukundo rwatumye asiga ubumana akaza kuvukira muri iyi ruhurura yacu, akaza kubana natwe, akavukira ahadasanzwe. Nirwo rukundo mw'uyu mugoroba ngiye kubabwira. Dore ko Bibiliya itubwira ngo kuko Imana yakunze iki? Abari, ntabwo ari abahoze mu isi, ntabwo ari abari, ni abari mu isi. Kuko Imana yakunze abari hehe? Abari mu isi. Natwe turimo mu b'Imana yakunze, turimo, ntabwo ari abo mu bihe byashize. Kuko Imana yakunze abari mu isi. Iri somo rihora riri mu ndagihe, ntabwo ari mu mpitagihe. Uyu munsi abagiye baragiye, uyu munsi urukundo rw'Imana rurarebana n'abagenje gute?
n'abariho abasinziriye yarabakunze mu gihe cyabo barigendera babitsa ubugingo bwabo mu Mana. Ubu uyu munsi Yesu ararebana n'abariho uyu munsi. Icyakora urukundo yakunze abahashize nirwo ruduhishurira uburyo Imana idukunda. Kandi iyo Mana, isomo rya Bibiliya riratubwira ngo uko Yesu yarari niko akiri kandi niko azagenza gute, niko azahora. Maze rero yakunze abari mu isi cyane kugira ngo uwizera wese agenze gute, aha atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo bugenza gute, buhoraho. Nshuti zanjye, buri munsi Yesu ahora ahamagara. Niyo mpamvu muri uyu mugoroba ndagira ngo gatoya tuganire ku bitekerezo biri muri Bibiliya. Mvuga nihuta. Icya mbere turagisanga mu Itangiriro igice cyaho cya 49. Aho niho ngiye kubanza kunyura. Ngiye kubabwira abantu bari mu icyo gice babaye ibyohe, babibirara, babinkozi z'ibibi nk'uko n'abantu b'iki gihe bameze, cyangwa ariko twisanze turi. Nyamara imbabazi z'Imana, urukundo ikunda abantu, rutuma tudashiraho, gukiranuka kwayo gutuma itugirira neza. Itangiriro igice cya 49. Hari abantu benshi batinya kwiga isezerano rya kera ngo rirakomeye, ririmo ibiki. Niba badafite umwuka w'Imana ntibazumva ibyaryo. Icyakora mwuka wera naza bazaryumva, rizabaryohera. Yakobo ahanurira abana be ibizababaho. Yakobo ahamagaza abana be arababwira ati nimuterane mbabwire ibizababaho mu minsi ya kera. Yakobo, uyu muhungu Yakobo uva inda imwe na Esawu, cyangwa uyu mugabo udasanzwe tuvugaho byinshi. Yakobo arabahamagara ati bana banjye nimuterane mbabwire ibizagenza gute, ibizababaho. Nimuterane mwumve bana ba Yakobo, bana ba Yakobo b'umuriganya Yakobo, mwumve umunesha Isiraheli so ibyo ababwira. Rubeni, uri imfura yanjye n'imbaraga zanjye, uwo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriyeho. Urushaho icyubahiro, urushaho gukomera. Uri nk'amazi kuko adahamahama. Ngwikira Rubeni, imfura yanjye, uri nk'amazi kuko adahamahera. Ntuzabona ubutware bw'umwana w'imfura, ntabwo uzabona. Kubera iki? Kuko wuriye uburiri bwa so niho wabuhumanije. Ngo yuriye uburiri bwakira niho yabuhumanije. Yuriye indyamo yanjye. Ushaka kubireba arebe mu gice cya 35 murongo wa 22. Uyu muhungu wa Yakobo yakoze amarorerwa, yurira uburiri bwa se, aryamana nandera, aryamana na mukasi. Niko namwe mwabyize. Ibi bintu iyo mubisomye ndagira ngo mbabwire. Kandi Isiraheli agituye muri icyo gihugu, Rubeni aragenda asambana n'abiruha inshoreke ya se. Isiraheli arabimenya. Indera Isiraheli agenza ati arabimenya. Bako tuvuga mu iminsi ya nyuma ngo abantu barakaze, bako mu miryango bikaze. Niba hari umuryango wahuye n'akaga, uyu nguyu urusha iyindi yose, urusha indi yose mu buryo ntabura kubabwira. Abagabo baraha ahari barorohewe kuruta Yakobo. Wowe uramutse umenye ko umuhungu wawe yuri indyamo yawe, karyamana n'umugore wawe, cyangwa se ubaye mukasi cyangwa nyina, wowe wabyumvise uko wabyitwara mute? Abagutesheje agaciro cyane rwose ku buryo kwiyumvamo kuri umugabo muri urwo rugo byaba byagenje gute? Byaba byarangiye. Ahari ushobora kumubisuka mubwira tumvanga aho ruhamane. Ariko Yakobo yakubitanye nabyo, nimugira ngo biroroshye. Nguwo Rubeni, umurage, umugisha w'umwana w'imfura n'ubutware arabibura kubera icyo cyaha. Harya kiroroheje? Kiroroheje ra? Harya uyu munsi hari abafite ibyaha bikaze nk'iki ngiki? Yego. Nyamara ntimwamenya ko ibi bigendereye kubahishurira urukundo rw'Imana. Umurongo wa 5, Simiyoni na Lewi ni abavandimwe, inkota zabo ni intwaro z'urugomo. Ngo Simiyoni nande? Ni abaki? Ni abavandimwe, ariko inkota zabo ni intwaro z'uruki? Ni intwaro z'urugomo. Mutima wanjye, Yunise urimo byivugira,
n'umubyeyi uri mu byivugira arabavuga ati mutima wanjye ntuzajye mu nama zabo za rwihereranwa, ntuzazijyemo, ni abagome, ni babi cyane, ni abana nibyariye, ariko ntuzajyemo mutima wanjye. Bwiza bwanjye ntugafatanye n'iteraniro ryabo, kuko bicishije abantu uburakari bagatema ibitsi by'inka kugira ngo bimare agahinda. Abanyamujinya ni benshi. Aba bahungu mushiki wabo ntabura kubabwira witwa Dina, basohokeye mu mudugudu w'Ishekemu, maze umutware w'uyu mudugudu abenguka mushiki wabo aramukinda amufata ku ngufu, maze uyu mushiki wabo ataha avuza induru amaboko yayamanitse. Basaza be babibonye babyumvise barabisha bati ibi ntabyo tugomba kwihorera. Barangije igihe barimo batekereza ibyo, uyu mutware Shekemu abwira musaza, aramubwira ati ndakwinginze jya kunsabira uriya mukobwa, nibyo namwononye ariko tugende tujye no kwirega, ariko unamunsabire, icyo bazansaba cyose nzagenza nte, nzagitanga. Ni koko barabikoze, maze Yakobo abonye baje kwirega kandi banasaba ko icyo basaba cyose bagitanga, ati naho cyaba icya kabiri cy'ubu butaka duyu mudugudu dutuyemo ndakibaha, ariko nimunkingire ndera umukobwa wanyu. Kandi Bibiliya irabyemera yuko iyo ikintu nk'icyo kibaye umuntu agahitamo kumutwara, ni byiza kuruta kumutererana no kumureka iyo ngiyo. Maze basaza ba Dina bati ibyo avuze ni byiza, ariko uburyarya bwari ubukenya. Barangije batumva, kugira ngo tumuguhe urasabwa kimwe, twebwe twarakebwe, nawe tegeka abagabo bose b'uyu mudugudu bakebwe, ubundi tujye dushyingirana nta bibazo. Shekemu abyumva yihuta ati ibyo nabyo biroroshye. Aragenda hagarara ku irembo ry'umudugudu, abagabo bose arababwira, tumva abagabo b'uyu mudugudu, uriya mugabo waje w'umwimukira ashaka kujya ashingirana natwe, ariko barasaba ikintu kimwe, yuko abagabo bose tugenza gute, dukebwa cyangwa se twisiramuza kugira ngo tujye dushyingirana nabo. Nta mutima w'amakenga na muke, nta n'uwigeze abihakana, bose barakebwa. Kandi kera banakebeshaga n'amabuye y'amasarabwayi, si nk'ubu byateye imbere. Maze ku munsi wa gatatu ibikomere biri kubarya, abahungu ba Lewi bati twabonye umugozi ubadufasha, babatura inkota, buri mugabo wese piku barabarangiza. Uburakari bwanga gushira, basingira n'amatungo, inka bazitemagura ibiki, Isa birebye ataba abana bankururiye ishyano n'umuvumo n'akaga, niko kubavuma avuga tumva bwiza bwanjye ntuzafatanye nabo, mutima wanjye ntuzajye mu nama za rwihereranwa rwose. Ndetse aranavuga ati uburakari bwabo buvumwe kuko bwari bwinshi, umujinya wabo uvumwe kuko wari uw'agashinyaguro. Nzabagabanya mu ba Yakobo, nzabatataniriza mu bandi Bisiraheli. Singishaka ko banyitirirwa. Wari wagera ku rwego utifuza ko umwana wawe yakwitirirwa? Mbega mwari mwahagera kugeza ubwo usigara udashaka ko bakwitirirwa? Yakobo yarabikoze, umuryango wa Lewi yarawuciye burundu, abatataniriza mu bandi Bisiraheli. Iryo zina rarisiba mu mazina y'abana be, uzabikurikirana azasanga ritakibamo. Ntarigenje gutera, ntaribamo. Ndaza kubabwira ibyaryo. Hirya yabyo y'uyu muryango hari undi mugabo udasanzwe witwa Yuda. Bene so bazagushima, ukuboko kwawe kuzaba kwijosi ry'abanzi bawe, bene so bazakwikubita imbere. Yuda ni icyana cy'intare, urazamutse. Wakumva ibyirato barimo bamuratamo hano Yuda, wagira ngo ni muzima. Ushaka kumureba wamureba mu gice 3:8 murongo wa 24 cyo mwitangiriro. Yuda uyu nguyu yakoze nawe amabara, ngiye kuyavugaho gato nigendere. Niyo mpamvu ntabwo ushobora kumva urukundo rw'Imana utabanje kureba aho rwavanye inyoko muntu. Niyo mpamvu uyu munsi naruzanye mu uyu mugoroba. Yuda uyu nguyu yafite abahungu 3. Uwa mbere ashaka umukobwa witwa Tamari, witwa ndera
Tamari. Maze uyu muhungu aza gupfa, aje gupfa, murumuna we aba ari wongera acyura Tamari. Ariko uyu nguyu yaravuga atoya, nimbyarana na Tamari ntabwo abana be bazitirirwa, abana tuzabyarana bazitirirwa mukuru wanjye. Maze intanga akajya zimena hanze. Uwiteka aramurakarira, nawe yemera kwapfa, amwicara agenda. Hanyuma Yuda abibonye atumva rero wakana kanjye we gasigaye ka gatatu, itonde Tamari, genda wisubirira iwanyu, wifate neza, dore aka gahungu gato nsigaranye karacyari gato, nigakura nzagenza gute? Nzakagushyingira. Byahe yari umutima muri Yuda hari hahishemo kubeshya, ntabyo yari buzasohoze. Niyo mpamvu amaze gukura ntabyo Yuda yashohoje. Tamara abonye ko sebukwe yamurereze, yamukinnye imitwe, nawe amukina imitwe. Akebo kajya hehe? Kaji wamugarura. Urugero yagereyemo Tamari nirwo Tamari yamugereyemo. Ariyoberanya, yambara imyambaro y'abamaraya, ajya aho Yuda yanyuraga agiye gukemuza imikumbi ye. Maze Yuda aba arahingutse. Icyaha cyo kubeshya cyakuruye ikindi cyaha, irari ribirari. Yuda akubitanye n'akamaraya adaheruka atazi, arangije ajya mu biciro nako ngo abone uwo yiryamanira nawe. Mbega Yuda! Hari impamvu ibi mbizanye inshuti zanjye. Yuda uyu nguyu niho Yesu akomoka mw'uyu muryango. Uyu nguyu niyo mpamvu uyu munsi mu rukundo twiga, munyemerere nduhe n'undi mutwe uvuga ngo akabarore k'ubuntu bw'Imana. Agakira akabarore k'ubuntu bw'Imana. Nta kindi cyakurikiyeho. Yuda yarabikoze birarangira. Tamara barasamye, abatewe inda, dore kwiyavutsemo abitwa Zera na Perezi. Abo nibo bakomokaho Yesu avukamo nanone mw'urwo rubyaro rudasanzwe. Maze igihe babonaga Tamara twise, Yuda barabimubwira, bati umukazana wawe aratwite. Yuda aranezerwa ati mbonye impamvu izatuma ka gahungu kanjye katagenza gute. Mbega we! Isi ifite abanyabyaha bakaze, bateye nka Yuda, bateye nka Etienne, b'indara bari aho gusa babateka mutwe. Nuko abantu benshi babayeho. Maze Yuda barikoza ati Tamari wakwiye guterwa amaki, amabuye ntakwiye kubaho. Ntabwo byatinze, nibyo baramuzanye Tamari ngo aterwe amakira, yicwe. Maze Yuda uri aho ngaho, Tamara araza, ariko akaba mbere yuko aryamana na sebukwe yaramubwiye atoya, ntabwo ibyanjye mbitangira ubuntu, hari ibiguzi. Yuda ati rero mfite impeta hano kandi mfite n'inkona aha, ibi ndaba mbiguhaye, nanjye ningera mu mukumbi ndakoherereza iki? Umwagazi w'intama bawukuzanire, maze ubasubize ibyanjye. Tamara kibikacira. Ibya bimenyetso by'ubutware ise yari yaramuraze, Tamari yari yagenje ate? Abarabyitwariye. Ikimenyetso cy'ubutware, impeta y'isezerano, byose yari yabyitwariye. Ati uwo mwagazi wihamanire nawe, reka nigendera, icyo yashakaga arakibonye. Maze igihe bari bagiye gutera Tamari amabuye cyangwa bamucira urwo gupfa, aravuga ati mfite icyo mvuga. Tamara aritanguranwa ati mfite icyo mvuga. Bati cyo ngaho kivuge bwa nyuma, vuga uvuye aho. Arangije, badamu n'abahanga, kera iwacu iyo bajyaga kudukubita baduhishaga inkoni mu bitenge, bakugera iruhande ukabona avanyemo inkoni agakubita. Ntumbaza aho Tamari yaje yitwaye, ubanza ari mu bitenge nawe simbizi. Arangije ati nyiri ibi bintu mfite, iyi mpeta, iyi kashe, dore ko impeta kera ariyo nayo kashe, ariyo yari kashe. Arangije ati iyi mpeta cyangwa iyi kashe n'iyi nkoni, nyirabyo niwe wanteye iki? Mwagira ngo nyirabyo yari ahari cyane? Yari ahari. Abikubise amaso asanga nibye. Yuda akorwa n'isoni aramwara, aravuga atumva Tamara ndushije gukiranuka. Amenya icyaha yagenje gute? Amenya icyaha yakoze. Nshuti zanjye, Yuda yaryamanye n'umukazana we. Harya uyu munsi ibyaha nk'ibyo biriho? Birahari. Harya abantu nk'abo bakeneye imbabazi, bakeneye urukundo rw'Imana, cyangwa ku misozi aho bari mubaciraho iteka? Rahira
Jewe ibyanzanye hano ni ukubwira abantu urukundo rw'Imana ikiza, Imana ibabarira, kandi Imana ikiza ibyaha na bya bindi birenze ibyo mutekereza, birenze bya bindi byo mu miryango, bimwe twirirwa twarananiwe, bimwe bituma twivovota ngo turashaka za gatanya. Niba hari umuryango wakubitanye n'ibikaze n'uyu nguyu, reka nza nivugire, abasigaye bo simbarondora, bafatanije abasigaye bose, abitwa ba Zeburuni, ba Nafutali, ba Gadi, n'abandi ba Shera, bafatanije kubeshya ise, barangije batumva data, ka gahungu kawe wohereje ngo kaze kutureba, inyamaswa y'inkazi, kandi nibo nyamaswa z'inkazi, nibyo inyamaswa y'inkazi yagenje gutera, yaragatanyaguje, dore ndetse n'ikanzu kari kambaye, dore iriho amaraso nk'ikimenyetso cy'uko inyamaswa yagatanyaguje. Harya ayo maraso ni inyamaswa kizayashyizeho, ni inyamaswa abantu, harya abantu bariho, inyamaswa abantu nk'abo bariho, babeshya batekinika birirwa bateka imitwe, bareze mu isi, nyamara Imana irarikira abantu kwihana. Ntabwo abameze batyo biyumvamo, ntabwo abenshi bafite uburiganya bakoze, ntabwo abo biyumvamo bumva ari abere bazajya mu ijuru mama. Nuko bajya baririmba, barafatanya babeshya ise. Mwabana mwe baraha cyane abandi bantu baraha, nubona ugeze ku rwego ubeshya umubyeyi wakuhetse, ubeshya umubyeyi ukamutekera imitwe, yarakutwaye amezi 9 akakurera ukamubuza ibitotsi, agakubita hirya no hino buri munsi ari wowe agira ngo ubeho, warangiza ukagera ubwo umubeshya, uwo muvumo atanakuvumye ntabwo wazakugwa amahoro nawe, ntabwo byakunda. Kugira ngo aba bantu bazihane, byatumye Imana iteza inzara i Kanani, kugira ngo bazajye muri Egiputa aho bazicuriza ubugoryi bagize. Maze igihe bajyaga mu Egiputa, mu kubera inzara, Imana ibacisha mu bintu bikomeye. Imana igirinda abanyabyaha kugira ngo ibanyuze mu nzira zigoye z'ibihanamanga, ahari bazasobanukirwe yuko ibyo bihe bari kunyuramo ari ingaruka zo gucumura. Niyo mpamvu inzara yateye mu bihugu byose igasigaza Egiputa, kwari ukugira ngo aba bantu bazikore bagere muri Egiputa aho bazongera kubonanira n'uwo bahemukiye, n'uwo bagenje gutera. Iki gice cya 49 kirangira bamenye icyaha cyabo kandi banakicujije, basaba imbabazi. Yewe na Yakobo yongera kubohoka, nabo ikosa bamukoreye nabo bararyicuza, maze uyu muryango urababarirwa. Aleluya. Ugenza gute? Uyu munsi uyu muryango w'abantu bameze uku niwo uyu munsi tuvuga ko amazina yabo ari ku rurembo rwera Yerusalemu nshya. Aleluya. Kandi uyu niwo muryango wabikijwe ubwiru bw'Imana mu buryo bukomeye. Niyo mpamvu na wa muryango wa Lewi, Imana igihe cyarageze, abazabishaka mu gutegeka kwa 2 igice cya 10 umurongo wa 8, Imana wa muryango Yakobo yaciye mu bana be, Uwiteka yaraje aravuga tumva Mose, ngewe uyu muryango Yakobo yaciye utagira Kanani muri bene se, ndawukubwiye ngo bantoraniriza uyu munsi. Ngewe nubwo Yakobo atababereye umubyeyi, ngewe ndashaka kubabera gakondo n'umubyeyi. Shaka kubabera iki? Shaka kubabera umubyeyi, nkababera gakondo, bakamba hafi, kandi bakajya bampuza na bene wabo, n'abavandimwe babo, bakankorera umurimo wo mu buturo bwera. Maze Imana irongera irawutoranya, iwuvana mu gahinda, iwuvanaho igisuzuguriro n'umuvumo. Umuryango wa Lewi uhinduka umuryango w'abatambyi. Haleluya. Simana ni nyarukundo. Ndagira ngo nsoreza nshuti zanjye, ejo nzagisubiramo, kubera yuko hari izindi ngingo z'agatangaza. Muzamenya ko Bibiliya yuzuye mu rukundo rw'Imana, kandi Imana nta kindi ishaka abanyabyaha. Nshuti zanjye, misiyo yazanye Yesu ni ugushaka no gukiza icyagenje gute.
abantu barazimiriye mu byaha bivurugusemo, ariko urukundo rw'Imana ruracyateza ibiganza, ruracyategereje ko abantu bahindukira ngo Imana ibezeho ibyaha byabo. Niyo mpamvu inshuti zanjye, dusigaje ingingo z'agatangaza zidasanzwe ziri muri Bibiliya, kandi muzamenya ko Bibiliya yose ari urukundo rw'Imana. Mw'uyu mugoroba Yesu ateze ibiganza ku bana be bateze amatwi bahani iwacu mu Rwanda, abavandimwe banjye, ababyeyi banjye. Uyu munsi ndarangurura mvuga ngo abantu bose babishaka kandi bashaka kugira ngo baryoherwe n'urukundo rw'Imana, urukundo rukiza indwara, urukundo rudahutiraho, urukundo rutifuza ikibi ku muntu. Yesu arashaka ko abantu bamwizera, abantu maze bakiyumvira uburyohe bw'uru rukundo. Indwara, nzababwira ko urukundo rwa Yesu iyo rumaze gucengera mu buzima bw'umuntu, imihore yose, ahari ubumuga mu mubiri wacu burakira bukavaho. Ntabwo abantu benshi bazi ko urukundo rw'Imana iyo rusabye mu mutima, uburwayi abantu bafite bwabaye akarande burahunga. Haleluya! Bugenza gute? Burahunga. Niyo mpamvu ibyo ndabizi, ndi umuhamya wabyo. Niyo mpamvu umuntu wakomeje kwiyegurira Kristo no kumuhangaho amaso, hari ibintu igihumbi byamubuzaga amahoro bihunga, maze urukundo rw'Imana rugatuma umutima wari unanutse, wari wonze, wongera guhembuka, maze iyi ntekerezo zikora neza, umubiri wose ukora neza, ubumuga buvaho, imbaraga zikaboneka. N'uwari umukecuru wari utangiye kujya avuza induru agasigara ari uwo guhimbaza Imana kubera urukundo rw'Imana. Nshuti zanjye, umuririmbyi mu ndirimbo ndimo nsorezaho kandi nazo dukomeza kuri busorezeho, umwe yararimbye ngo reka nziririmbe kandi n'ingenzi. Yararirimbye mu ndirimbo ivuga ngo nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byiza Imana yavuze byose, nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye, kandi iyo nyobye nkamushavuza ntareka kunkunda ntakwiriye, kandi kinsubizaho Yesu ari cyane n'ukwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Igice bisigaye nzabiririmba ejo, kuko tuzakomezanya n'iyi ngingo idasanzwe. Mw'uyu mugoroba ni bande bashobora kuvuga bati mwami uri Imana ikunda abanyabyaha, uri Imana idukunda byahebuje, nyamara urukundo rwawe turwumva gake, kamere zacu zihora zidashaka ko rwatwigarurira ngo turwumve, kamere zacu zihora zidushuka, umwanzi nawe ahora adukoza hirya no hino, adashaka kumva ko twumva umugambi dufitiye. Bangaye mw'uyu mugoroba bafatanya nanjye kuvuga bati Data, natwe uyu munsi reka urukundo rwawe rwageze kuba kurambere n'abahanuzi bacu, reka urukundo rwawe rwageze ku bana bawe b'iki gihe bakumva uburyohe bwarwo, natwe rutwigarurire, kandi urukundo rwawe tubashe kururirimba nk'uko abandi bagiye baririmba bavuga ngo ngize amahirwe nduwande, nduwa Yesu. Hari n'abanditse batumva naho ibyatsi byaha ku isi n'ibiti byahinduka nk'amakaramu, amazi y'inyanja agahinduka nka wino, ijuru rikaba impapuro, bati naho urukundo rw'Imana rwakwandikwaho yewe inyanja zakama, kuko bamaze kurumenya. Nshuti zanjye, bande mw'uyu mugoroba bivuga bati mwami dufashe natwe urukundo rwawe rutwigarurire, urukundo rwawe rucengere mu bwenge bwacu, twumve uburyohe bwarwo, ubushyuhe bwarwo bukangura imitima yacu. Bande mw'uyu mugoroba bahitamo guhaguruka bavuga bati mwami natwe turagushaka, ngo ufatanye, ngo umutima wacu ufatanye n'umutima wawe kunezererwa ibyiza waturinganirije. Ngo bagejuru maze dusenge.